Uwifuza wese kuba yakongera igitsina cye kikaba kirekire, kikagira ubwiza n'ubunini n'uburebure, ndi hano ngo mbafashe. Ikaze ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru pero, ngiye kubagezaho zimwe mu ngaruka n'ibyiza umuti ndaza kubagezaho nyuma nibwo ndababwira umuti, ariko ndaza kubabwira uwa nyuma urenze niwe ndababwira, indi ndaba nayibabwiye kare. Rero niba ushaka kugira igitsina kinini cyane, umwinjiro cyangwa se umwinjiro w'igitsina cy'abagore akenshi kiba gifite santimetero 8, abafite binini biba bifite hagati ya santimetero 12, ariko umugore ufite igitsina kinini ku isi afite umwinjiro w'igitsina gifite santimetero 17. Rero abagabo bafite cyangwa se ibitsina bidafite santimetero 8 na 12 cyangwa se 16, bitewe n'umugore ushaka cyangwa se umukobwa wahuye nawe bitewe n'ukuntu yapanutse n'uko ameze, biragoye cyane kuba wamuhaza. Ariko icya mbere ni icyizere, ntabwo bisaba igitsina kinini kubera ko igitsina ni rukuruzi, bitewe n'umuntu muri gukorana imibonano mpuzabitsina biroroshye cyane kugira ngo igitsina cyawe gikure mu kigero ariko kiringaniye. Ariko niba wifuza kugira umuzigo uhambaye ku buryo umuntu wese uzarana nawe cyangwa se azagenda kuvuga kwirahira, tangira ugumane natwe. Niba uhageze kora subscribe, like, comment, uzajya ubona ibiganiro tubagezaho. Uramenye ntugende umeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bita igishwi, cyagiye kitavuze. Rero umuti wa mbere ngiye kubaha mwese abagabo muri hano cyangwa se abasore mu nyumva hano, umuti wa mbere ugomba gukora kugira ngo ugire umuzigo uhambaye mwiza cyane wumva ukunejeje, tangira ufate udupamba cyangwa se utuntu tworohereye uzirike ku gitsina cyawe, nurangiza ufate akantu cyangwa se akabuye cyangwa se akazigo n'akandi kantu karemereye cyane, ubundi uzirikeho ku buryo wa mugozi utakwangiriza, uzajye ucundebaho cyangwa se ka kazigo waziritseho cyangwa se ka kantu karemeye waziritseho kazajya kagikurura wakiziritse neza, ariko wakiziritse ku buryo kitakwangirika, noneho kizajya kigenda gikweguka kiba kirekire cyane, no mu bunini uko kizagenda mbese use nkaho nk'umuntu uri guterura cyangwa se uri kuganguza. Mu gihe wisiramuje byo bizaba ari byiza cyane, kizagenda gikurura kiba kirekire gikururuka, noneho mu gihe umugore ayifashe noneho ayisomye, nibwo noneho uzabona ubwiza bwayo ukuntu izakura ikazamuka uyireba. Ariko bisaba guhozaho ukajya ukora imyitozo, ukazajya uzirikaho ikintu nyine gituma